Tugeze hano Dakar, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ije gukina na Senegal, tuhasanze abandi banyarwanda bavandimwe mwatwakiriye ku kibuga hano kugera hano kuri hoteli. Mufite ibihe by'iyumviro mbere y'uyu mukino wa Senegal ku wa kabiri? Murakoze cyane. Mbere na mbere twishimiye kwakira ikipe yacu y'u Rwanda Amavubi. Turishimye cyane kubabona kandi twishimiye ko mugiye guhura na Senegal. Twebwe tubari inyuma, twizeye ko muzahesha igihugu cyacu ishema. Tubari inyuma rwose no gutsinda Senegal. Niyo gahunda. Tumenyera abadamu umupira w'amaguru. Namwe hari ko hano? Turi abanyarwanda mbere na mbere kandi n'u Rwanda rwaje hano. Nakuntu n'u Rwanda rwaje muri Senegal, natwe dutuye muri Senegal ngo tubure ko bafana. Duko ufite ba Sadio Mane bakiri bakomeye cyane mu mubibona mute Senegal. Nibyo, hari ba Sadio Mane, hari ba Kalidou Koulibaly, bose barakomeye, ariko ntekereza ko n'Amavubi nayo ntago yoroshye. Bazatanga ibyo bafite byose, reka twizere ko hari ukuntu bizagenda, umupira ukidunda wa mugani bikagenda neza. Amahirwe angana gute ikipe? Amahirwe reka tuvuge 50, 50 ku ijana. Uko byagenda kose tubari inyuma. Murakoze cyane. Ngiye nitwa Mutesa Dieudonne, nkaba ntuye hano Dakari. Twishimye cyane kubona Amavubi yaje hano. Turishimye cyane kandi tuzi ko tugomba gutsinda. Ni ukuvuga ngo tubari inyuma, ibishoboka byose tuzabikora, tugomba kubatsinda. Turabyizeye kandi. Abandi banyarwanda bandi benshi biteguye kuba bazagaragara ku mukino kuri stade. Yego, abanyarwanda barahari, twagerageje kubabwira kandi rwose kuwa kabiri nkoko niyo ngoma. Twizeye ko bazaza, bari mu mpande zitandukanye ariko gahunda barayizi. Twararebye, twabonye, twagejeje kunganya na Mozambique, biriya twari byishimiye cyane. Ntekereza ko rero Senegal ntabwo yagombye gutera ubwoba, sibyo? Turi abanyarwanda kandi tugomba kwiha agaciro, urumva? Icyo kintu ndashaka kukibabwira abantu bose, tubari inyuma, abakinnyi bose ntibagire ubwoba ngo Sadio Mane, nanjye nitwa jyewe, nanjye ndi umunyarwanda, urumva? Ibyo ntibatera ikibazo, ubwoba kure. Twebwe turiteguye cyane kuwa kabiri, tuzaza twambaye, twemeye gufana, dufite imbaraga nyinshi cyane, duseka, ntabwoba ntamba, ntabwoba ntimugire ikibazo, twizera ko mutazadutenguha namba, tubari inyuma. Ntabwo nagereranya, ariko umubare hari igihe kubera n'akazi biratandukanye n'amasaha, ariko abazaboneka bose barahari, gahunda irahari. Ni benshi, hari uriya mwana w'umuzamudi bita ngo ni kwizera. Kwizera ariko hari n'undi muhungu ujya utsinda. Kwizera niwe nemera ariko n'abandi muri rusange. Hari benshi ariko kwizera. Hano ndasize igitego, nta Bayisenge, nibuka hari umuhungu nk'uwo ngutsinda cyane. Cyane. Murakoze cyane, murakoze.